Hari irushanwa turimo sise, sinzi, mbuze icyo mvuga. Mba mbona ntawe uhari. Ntawe uhari. Ntawe uhari. Nimba ahari azajya muri comment yandike. Nimba ahari azajya muri comment yandike ko ahari, ariko ntawe uhari. Aze muhige, tubategurire ikibuga, noneho muhiganwe. Nzabanza muhugure. Nzabanza muhugure. Uzabanza umuhugure? Cyane. Kandi mugiye kurushanwa? Sise, ibintu nkubwiye ni ukuri. Njyewe nzaba ngiye guhiganwa nawe, ariko mu rwego rwo kumufasha nzabanza muhugure. Jimmy, nawe rero ndumva ibintu urimo uvuga uba ngo umuntu avuye mu majyepfo ugiye kumuhugura kugira ngo ubashe kurushanwa. Sise, parikingi ni iminota ingahe? Ni iminota 7. Nakoresheje iminota ingahe? Ntabwo nayibaze neza. Ni fine. Nawe nkubajije amasegonda kugira, nawe nkubajije mu minota kugira numve icyo uransubiza. Nakoresheje amasegonda 15. 15. Eh. Abadukurikira bo muri comment, yakoresheje parikingi amasegonda 15, ni 15? 15. Uwakumva yakwiyaminira agakoresha amasegonda arenze ayo ngayo, atwandikire muri comment kugira ngo muzaze namwe mwihere. Singuciye mu jambo. Ha? Nakoresheje 15 kuko twahuye ukambwira ni ikiganiro dushaka gukorana. Bivuze ngo wakoresha Ntabwo naje niteguye. Ni ukuvuga najya hasi ya 15. Ntabwo nkeneye uzakoresha 15. Nkeneye uzajya hasi ya 15. Nimba koko undeba wumva ubizi, uzaze. Parikingi. Tujye hagati y'amasegonda nibura 9. Oya. Amasegonda 9 byari byose niyo arahari se? Ntawe. Oya, ni Bugesera yahava. Tuba twumva abantu bigisha imodoka ngo ni ba musongozi, simbizi, n'abandi n'abandi. Abo bantu bakurusha cyakoze. Bande? Ntawe uhari. Ntawe uhari. Nanasaba n'inzego zidushinzwe yuko ibi bintu by'imyidagaduro tugaragaramo dukora twigisha, ko twabasaba abashinzwe, ndavuga urwego rwa ANAPAEL, ko rwadufasha rukajya rutegura amarushanwa nk'aya ngaya kugira natwe ibyo twigisha tubigaragarize abo tubiha ko twebwe urwo rwego turi hejuru cyane kandi ko tubifitiye n'ubushobozi. Wanyemera nkasuhuza? Wasuhuza, nta kibazo. Ndasuhuza umuryango wanjye, ndasuhuza abana banjye Nadra na Sidra ndetse na madamu, ndetse nanasuhuza n'abanyeshuri banjye nigisha. Ndabasuhuza cyane cyane, ndanasuhuza n'umuyobozi wacu wa site bita Niyonsaba Jean Claude. Turamwubaha cyane, turamwemera, ni umuyobozi twubaha cyane kabisa. Umusaza Mutama, umusaza nawe ni uw'icyubahiro, umusaza watureze, twaciye mu maso, yaratubaniye. Mutara umuntu n'umugabo uyu musaza ararenze cyane. Oya, Maître Jimmy. Mutara, turakubaha cyane umusaza, turakubaha kabisa. Aba bana Kandi nkoreye ibintu byiza cyane. Cyane. Biretse ko.